Mwiriwe neza ndabasohoje. Amazina yanjye nitwa Aishake Anastase. Mu rurimi rw'amarenga wakandika mu marenga wahamagara ugize gutya namenya ko ari njyewe uvuze. Bavandimwe, ejo n'amasezeranyije yuko uno munsi mbagezaho video y'ukuntu wamenya gukoresha ururimi rw'amarenga mu buryo bukoroheye ugafasha abavandimwe bawe, wababera ugutwi, wabera umunwa, nabo bakabasha kugira ngo bamenye uko amakuru ameze, uko yahabwa serivisi mu buryo butandukanye. Ushobora kuba uri umushoferi, ushobora kuba uri umumotari, muri service zose waba ukoramo zose urazaba kugira ngo ukurikire umenye uburyo ki wafasha abavandimwe bacu bafite ikibazo cyo kutumva no kutavuga. Hi, do you know how to speak sign language? If you not, follow me on this channel. Bavandimwe, icyo nabasabaga nuko mwakora like, mugakora na share kugira ngo dutanyirize hamwe kuba twafasha abavandimwe bacu bafite umwuka kutumva no kutavuga. Uno munsi tugiye kwiga duhereye kuri alphabet mu Kinyarwanda. A B C D E cyangwa se E, F cyangwa se F, F, G, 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 H cyangwa se hash, H, E, I, G, G, K, K, R, R, M, M, N, N, O, O, P, P, Q, Q, R, S, S, T, T, U, V cyangwa se V, W cyangwa se W, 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 X, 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 Y cyangwa se Y, Y, Z, kuyandika Z. Mwari kumwe na Aishake Anastase
niba utarakora subscribe urasabwa gukora subscribe, like na share ukamenyesha bagenzi bawe kugira ngo nabo bashe kumenya kuvuga ururimi rw'amarenga mu Kinyarwanda. Munkurikire muzabona ibyiza dufatanyije.